turagusuje cyane nyagahene karibu kunyarwanda.com. Murakoze cyane. Uratangira utubwira amazina yawe y'ukuri aya ababyeyi bakwisa ari kundangamuntu ndetse na background yawe. Amazina yanjye nitwa Kayitaba Emmanuel. Taba Emmanuel yavukiye he, akurira he, yigiye he, yizahe mashuri? Nize muri Congo Bombashi, mvayo nigira Bujumbura, mvuyeyo nigira hano I Kigali mu Rwanda, ndakeka amashuri ari ayo ngayo. Izahe mashuri ni kuvuga primaire, secondaire, université, se wagarukiye hehe? Yes, primaire, secondaire, université. Afite icyiciro cya mbere cya kaminuza. Wize ibijyanye n'iki? Nize ibijyanye n'ubumenyamuntu. Human sciences. Wavukiye he, wakuriye hehe? Navukiye muri Congo, nkurira mu Rwanda, hangaye iwacu. Kuri ubu nyagahene yarubatse cyangwa n'ingaragu? Ntabwo nyagahene yubatse, nyagahene ni ingaragu. Atuye? Atuye I Gikondo, ahantu bita urazi kuri Sejemu? Yes, Sejemu. Duheruka nyagahene ari umukinnyi wa filime, aracyari umukinnyi wa filime cyane? Nyagahene ntabwo ari umukinnyi wa filime gusa, ahubwo nyagahene ni umwanditsi wa filime, nyagahene ni realizateri wa filime, nyagahene azakina filime nyinshi. Zimwe muri filime nyagahene yanditse ni izihe? Izo yakinnye mu zo zimwe zirazwi, uradufasha tubwire zimwe mu zo wanditse. Good. Iyo ngiye nanditse, nanditse Nta Munoza, iyo ikundwa n'abantu benshi cyane hano mu gihugu n'i Burayi no muri Amerika, isi yose. Yes. Nyuma yaho nakoze iyitwa Ihorihoze, ni nyinshi, ntago nabona umwanya wo kubikubwira gutya kugira ngo ubyumve. Ngiye mfite amafilime menshi cyane. Unashobora kwibaza mu gihe wari ukiri gukina filime n'icyo gihe wari uri kuzandika, hari icyo byaba byarakugejejeho? Hari ikintu runaka uvuga ngo ikintu kigezeho kubera zo? Cyane. Filime, ikintu cya mbere, singiye kuvuga ko zanguriye imodoka cyangwa zanyubakiye amazu cyangwa zakoze ibiki. Ikintu cya mbere, reba iyi sura yanjye. Iyo ubwayo nyikesha filime, nta hantu nshobora kunyura ngo nsabe ikintu bakinyime cyangwa se mbure ikintu muri rusange. Ariko mu buzima bw'ibindi by'ibikorwa remezo, iwanjye rubatse, mfite inzu ya nasanye, ntabwo ari iyanjye ariko ni iy'umuryango, nayisanye nshyiraho ibintu byinshi cyane. Yes. Hanyuma ntabwo kigaragara mu ruhando rwa sinema nyarwanda, ntabwo tuzi icyabagiye, kudufasha utubwire kubera icyo utakiri kugaragara. Kutagaragara ntabwo ari ubushake bwanjye cyangwa ari ubushake bw'undi muntu uwo ari we wese. Njyewe ngiye kugaragara ejo cyangwa ejo bundi. Uvuze ko atari ubushake bwawe cyangwa ubushake bw'undi muntu, utekereza ko ari iyihe mpamvu yabiteye kugira ngo kugaragara kwawe kugabanyuke? Sinzi ukuntu nakigusubiza. Ni mwebwe mubireba cyangwa abandi akavuga bati eske uriya muntu koko arashoboye, ashobora gukina hano cyangwa agakina hariya cyangwa agakina hariya? Niba abantu bose bumva gutyo,
bagakwiye kuba batoranya abakinnyi bazima mu mwanya muzima. Ntabwo uri guhamagarwa na bariya abantu bakora filime. Iyo mbona bidakwiriye ndabikosora. Akosora n'umuntu uyobora iyo filime akavuga ati uyu muntu ni proper. Wigeze kuvuga ko wakuriye muri filime wazitangiye ukiri umwana. Ese iyo urebye uko zari zimeze kirya gihe ukizirimo cyane ukareba n'ubu ngubu ubona hari itandukanirizo nimba ari hari se n'irihe? Itandukanirizo ririmo cyane kubera ko urabona mbere twakoraga amaseri televize. Uyu munsi abantu bagenda bakayikora bakagenda bacuruza amasede. Ya itandukanye irimo ntabwo bya mbere n'ibyubu bitandukanye cyane. Ikintu kirimo ni business. Kumenya ko filme esk ishobora kuntunga igatunga na mugenzi wanjye igatunga n'uri igatunga nande. Waba warigeze gukundana n'umwe mu bakinnyi ba filime mwigeze gukinana w'umukobwa cyangwa se w'umumama? Umuntu apana apana gukundana gutya gukundana no, kuko njye mfite umutima muto nkawurinda urugomo. Wanyira agahanga gatakarinda urugomo. Kuvuga ngo njye umuntu nakunze cyane muri filime niba muzabasha kumubona muzamubwire yitwa Nyirakimonyo. Icyo gihe mukinana ntago wigeze ubimubwira cyangwa wamukunze nyuma? Ntago namubwira. Njye ubwanjye nahoraga mubwira nti kora gutya kora gutya kora gutya, abona ko mwitayeho nawe aza kunyitaho. Mwigeze mukundana se mutabibwiranye cyangwa byari biraho gusa muri biri mu kazi gusa? Byari mu kazi gusa. Watubwiye kutubatse uri ngara ufite umukunzi cyangwa ntawe? Kugeza kuri uyu munsi nta mukunzi mfite njyewe ndacyamushaka. Kunda umukobwa umeze gute? Good. Umbajije neza cyane. Ye nkunda umukobwa icya mbere ufite ubwenge. Icya kabiri utambeshya. Icya gatatu nkunda. Umaze kugira imyaka ingahe ubu ngubu? Imyaka mfite ni 33 n'itatu. Mu myaka 33 wabuze umukobwa umeze gutyo ukunda? Uzi ubundi reka duse nabasubira inyuma gato nkubwire. Hari umufilozofe witwaga Diogene. Diogene yafashe itara ku manywa y'ihango nka mu gitondo nka gutya agenda ashakisha ngo arebe niba yabona umuntu uriho. Aramubura abura umuntu muzima. Nanjye ubwo niyo nawe uracyafite itara uri gushakisha? Nanjye niyo principe nakoresheje kugeza uyu munsi niyo ndashakisha. Fata uyu fata uriya fata indi ariko uko biri kose mfite abakobwa nka barindwi cyangwa umunani. Ndiyo ndahitamo. Ufite barindwi cyangwa umunani bo guhitamo umwe? Umwe. Reka ngusobanurire neza kugira ngo ubyumve. Twigeze kujya gukora
filime yitwaga yagi Faransa twakinanye ngiyewe na Miss Chanel bamukastinze mu bantu 2000 bahitamo umwe ngiyewe ngiye kugerayo nasanze hari abandi amafoto yuzuye ahantu henshi cyane bamanitse ngiba nkastinga ndi umuntu umwe mu bantu 1500 bivuze ngo rero wa muntu utarabona ntago wakamubonye rero kandi iyo umubonye ibintu byose biba intact bivuze ngo ni muri abo 7 cyangwa 8 ushobora gusanga ntawurimo nkungiraho n'abandi wabyitwaramo gute ubonye nka batatu bahuza neza cyane muri abo 7 cyangwa 8 batatu abo bose uko ari batatu cyangwa babiri bameze neza uko ngiye mbishaka nabihorere bikarangira gute se nkajya gushaka abandi usengera muri edini ngewe ngiye ni umukatolike mu myaka 33 yawe nta mwana ufite simba kikumbaza umwana nanone umwana wanjye nabyaye nawe ariko mfite abana benshi bivuze ngo mfite bakuru banjye mfite bashiki banjye mfite bande n'abandi babyaye abana kandi abo bana bose nabandi singusubije hari abantu kugeza ubu ngubu waba warafashije kwinjira mu mwuga wa sinema nyarwanda abantu benshi cyane umuntu wa mbere nakubwira urebye nka ba Mukarujanga ba Nzovu ba nyina wa Mbogo uyu munsi bafite ukuntu bariho kandi njye wabazanye yesu ugiye hejuru nanone ukagera nko muri sinema zo hanze apane zano mu Rwanda kuko wanditse ugiye ku rubuga rwa Hollywood njyewe nsangaho najyanyeho hari uwitwa Jovin uwitwa Amani akikara ubona gute uruhando rwa sinema nyarwanda kuri ubu ngubu ese ni izihe filime z'ubu ngubu uri gukunda cyane zo mu Rwanda simbona umwanya wo kuzireba ariko filime nyarwanda zose ndazikunda cyane nkunda amaseri televizi yaba City Medi yaba Seburikoko yaba n'izi nzagenda zizaho ndazikunda pe mu buzima busanzwe ukora iki ni umusineyaste sineyaste ni abakora iki sineyaste ni umuntu ukora amafilime filmmaker abafana bawe barakubuze ubu ni icyo ufite cyo kubabwira urabizi ko ukunzwe kandi ukunzwe n'abatari bake yes abafana banjye ikintu ngiye kubabwira banyitege kubera ko hari ikintu ndi kubategurira kandi atari bya bindi bikupa bikagenda bigahera oya ni ibintu bikomeza guhera ku itariki ntazi ngiye ntago nazishyiraho none ahangaha ariko uku kwezi kwa 10 nabo kurangira batamaze kubona ibintu bitangiye gutambuka kuri televiziyo muri ba bakobwa 7 cyangwa 8 cyangwa se hanze yabo aramutse abonetse uteganya kurushinga ryari kurushinga biterwa no mu bwonko kandi ubwo iyo wemeye kujya kurushinga wemeranyijwe nawe undi mugiye kurushingana ntagushinga wenyine sibyo niba atabyemeye
nanjye ntago nabyemera cyangwa se niba nabyemeye bivuze ngo nta gihe gifatika wihaye ngo uvuge ngo byibuze muri 2025 nihaye imyaka ibiri nyuma y'imyaka ibiri nimara kubona muri bari abantu umwe arimo nta kibazo hari ikindi kintu wumva dusigaje cyo kuvugaho ikintu yo navuga ni kiriya gitangazamakuru kitwa inyarwanda.com ni igitangazamakuru cyiza kigize abantu kuri top kagwiza amakuru meza kandi ku gihe bivuze ngo rero muzabanshimire rwose mubwire muti nyagahene arabashima yego ubutumwa tuzabutanga urakoze cyane